yatangiye. Ufate neza we gutyo. Uratubwira amazina yawe? Nitwa Gama Samuel. Samuel, mu rugo ni he? Gashungo. Gashungo, urya mu kangahe? Mu gatandatu. Pinel. Yes. Bivuze ngo hano kino kigo bakitanga iki? Kwa Butazi Primary School. Ndashaka kubwira hano amasomo baratanga neza? Muriga neza? Batanga neza. Muriga neza cyane? Yego. Tubwire niba hano muri mu ishuri murimo kwiga mu bijyanye n'amasomo yanyu. Urabona muzatsinda? Tuzatsinda. Bihagaze bitatubwire muri rusange. Tuzatsinda cyane rwose. Ugendeye kuki? Mbyiyumvamo tugendeye uko twiga, tugendeye mu gukosora examen za Leta baba barakoze, tubona tugerageza. Ubuse hano mu kigo mu bijyanye no gufatanyiriza hamwe nk'urubyiruko, tugareka cyane cyane ibintu bijyanye no kwibuka twiyubaka. Ubundi mubayeho mute mukora mute nk'urubyiruko? Tubayeho neza uko dukora mu rubyiruko, dutunga amasaha yo kuganira kuri ukuntu byatangiye no ku byagenze. Tugira amasaha yo kuganira mu rubyiruko. Tugaruka gato cyane muri nk'umurongo, muvuye ku ishuri bambwiye ko ikigo cyanyu kiri ku rwego rwiza cyane, baravuga ko muzatsinda mwese, ariko nawe icyo cyiza uragifite? Ndagifite cyane. Wumva uzabona nk'amanota angahe? Wumva nzabona nk'atanu. Atanu amanota ya mbere? Mu bintu byo kwibuka, ngira ngo turagaruke cyane urubyiruko kwibuka twiyubaka. Mu buryo bwo kwiyubaka iyo muri mu rugo, ubu hari imitungo ufite mu rugo woroye? Mu rugo noroye, nuko n'ihene. Wayakuye? Nakuye. Ni ababyeyi babimfashemo, ariko nanjye byagendeye yuko nanjye nkora. Hari abana mwaba mwigana bamaze kugera ku rwego rwiza, avuga ati mva ku ishuri nkagera mu rugo, mukora mute iyo muvuye ku ishuri mugeze mu rugo? Dukora neza iyo tuve ku ishuri tugeze mu rugo, bamwe bajya kwahira, abandi bagafasha ababyeyi bakavoma, abo bafite amatungo bakayahirira. Tugenda dukura tugasubira no mu masomo. Aba ari nk'abana bariko bajya biharika? Barahari. Ubu nanjye mfite ko niharitse kandi bishyimbo. Wumva se uzeza nk'ibingana iki? Wumva nzeza nk'ingemeye nka 20. Ariko ubu tuvugana wenda tuganira gutya, ibintu nizere ko cyane cyane iyo muri mu ishuri nta muntu ushobora kuvuga ngo uyu nguyu yavutse aha, ngo uyu ni naka gushya. Ibyo ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho. Twese turi abanyarwanda. Mbese muri abanyarwanda. Tugarutse cyane rero, urimo wumva nurangiza primaire wumva wakwiga nko ku Kicukiro? Wumva nakwiga nko kuri Saint Louise. Kubera iki? Kubera numva abandi banyeshuri bavuga ngo ni ikigo gitsinda kandi ikigo kigagisha neza. Nicyo wabwira ababyeyi ugendeye ko wabonye iki kigo cyanyu mwigaho n'ibindi bigo wagiye ubona bya primaire bisanzwe, iki kigo gifite uruhe ruhare cyangwa se umwihariko mu bijyanye no kwiga cyangwa se nko kubona abana mutsinda? Iki kigo gifite umwihariko. Ubu navuye n'uruka rwiriye, navuye yo niga mu ngeze mu mwaka wa gatanu, ndaza mpita nkomeza mu masomo. Nari ntabwo nenzi kwandika izina ryanjye. Ubivuga n'ukuri? Ni ukuri, ntabwo nenzi kwandika izina ryanjye, ariko ubu ngubu mubwiye ko nakubwira ko ibintu byose nzi kwandika, nta kintu kimwe cyapfa kunshanga. Tuvuge nk'ururimi rw'Icyongereza, Igifaransa, izi ndimi cyane cyane tuba dushaka kuzamukira ni nazo zakoramo, murumva mumeze mute? Turagerageza. Ndebye nivo turiho, urugero turiho ndumva ruhagije. Turabyiga iby'indimi. Ariko ni nawe duhari? Duhari si ubwo, ubundi duhari ashinzwe iki? Ashinzwe kumenya ibibazo by'abanyeshuri n'ikigo, akabigeza ku barimu n'abayobozi. Urakoze cyane. Urakoze.